uyu munsi mu bice mugenzura bingana iki turaje bahatuye bameze bate twakoresheje irushanwa ry'umupira n'igikombe cyatwawe na ekipe y'ikiwanja amasezerano y'u Rwanda aheruka Kongo n'u Rwanda bashyizeho umukono yavugaga ko hagomba guhagarara imirwano ku mpande z'u Rwanda agahenge k'abanyamerika mwaragatanze mwanze guhagarika imirwano ku masezerano y'u Rwanda ibi byo mu bisobanura mute ishasha yarindiri y'interahamwe ya FDLR hagomba kubaho ibiganiro imbona nkubone hagati yacu ubundi niki cyatumye Kongo idashaka kwemera ibyo byabaye kandi mwiwe muganira kugeza ubu nta biganiro bihari nta byabaye njumvise neza niba mwumvise neza urahakana ko nta ntuza yabaye Uganda bakoze ibizame bya leta biva Kinshasa tukabyohereza muri leta bakabikosorera iyo ngiyo mwebwe na Sadeke mubanye mute noneho hari ibiganiro bya bihari ku buryo barundi baba barimo gusaba abasirikare babo nuko bisanzwe nyine muzi neza ko leta ari yo supplier yacu kubikoresha ubwo ariko dutegereje Kayinera ugabe Kigali ati rukunde gumeho gumeho munonga rwose ikindi ngo umwanzu kwangara akagwa inyuma y'ishyamba ubwo ni hehe ni inyuma ya hehe buriya ibishya nibyo bihuri wacu Scovia Fashion Shop muri Expo 2024 wow wari warabuzaho uko yaya myambaro myiza ya Made in Rwanda ntibakuyobye ngo bakujyana handi yoboka stand yacu muri Expo Ground Gikondo urahasanga amashati meza ya original y'abagabo n'abagore ndetse n'aya mipira ya original warewe uri handi ni ibishya gusa muri Scovia Fashion Shop muri Expo Ground iwacu muri Scovia Fashion Shop tugufitiye umutayeri gufata ibipimo ibipimo bitanyanye n'ibyifuzo byawe kandi ntiwirugugaruka kwitwara tugukora home delivery ukayibona iwawe mu gihe gito Scovia Fashion Shop turi muri Expo 2024 ukinjira mu marembo hita uhamagara 079 248 044 3 turacyana barirwa kandi mu nyubako ya Miki mu mugi rwagati aho kuri cya karenge kandi so Scovia Fashion Shop kaka kugeza muri Scovia Fashion Shop ngo ba Scovia Fashion Shop in Expo 2024 style with us Hello ku murongo wa telefone ndi kumwe n'umuvugizi wa M23 Dr. Barinda umuyobozi umuvugizi wungirije mu bya politiki Dr. Tugwaye ikaze ni karibu ni karibu muraho murakomeye wari ukumbuye Dr. Myaka myinshi twarafite ni igihe yego ariko murakoma turagumye iwacu bimeze neza ni amahoro namahoro twe dushoboye kwirwanaho tugashya umwanzi ubwo aba ari amahoro nyine yaramutse umwanzi arashaka kuturangiza buri gihe baduhigira ngo turangize duhanagure muri gakondo yacu urumva ko natwe tugomba kwirwanaho ntabwo tumwemerera nyine nibyo nari ndimo mvuga mu kanya njya mbona kuri uyu mugabane ngerageje kubaza uburenganzira kwita ikihebe reka uranga gupfa burya uranga ko bamurangiza kirwanaho abatwaye ubugabo nawe yego Scovia yego mwanyemera wenda kugira ngo dutangiye ikiganiro Dr. twagira ngo ubaze uyu munsi mu bice mugenzura bingana iki turaje bahatuye bameze bate ahantu tugenzura ni hagari kabisa muzi ko twatangiriye Sabyinyo ubu tukaba tugeze muri za Ruberu iyo ngiyo ujya mu majyepfo wagaruka ukaba tukagira muri za Karehe urumva ni igihugu kigari cyane ariko hose hararangwa amahoro n'umutekano yuko abaturage aho tugeze hose batwakirana ibyishimo byinshi cyane yuko bari bameze nabi batotezwa n'ingabo za leta cyane n'abafasha babo aribo za FDLR za Wazalendo ndetse n'abacancuro n'ingabo z'u Burundi bose bafashe imico mibi yo guhohotera abaturage babambura ibyabo babambura telefone banabica muziko bamaze iminsi babica bakabarya bakabutsa ibyo bintu byose amabi yose baba yakora
rero iyo tubageze iyo bagize imana tukabageraho tukabatabara babahowe barishima bakanezerwa yuko bahita babona amahoro n'umutekano. Ubwo iyi mpamvu navuga ngo kubijya yego uratwumva yego ndabumva ariko twumva kubijya n'umutekano wenda muravuga ko hari amahoro ariko reka yego ariko noneho reka nibaze ubusanzwe amasoko ararema insengero udakora abana bariga hari ubuzima ubwo buzima burahari cyane ishusho y'imibereho none imeze ubuzima burahari cyane ubuzima burahari cyane mu duce twinshi tuvuge nka za Bunagana za Cengerero za Rucuruhehe abaturage bamaze nk'imyaka irenga ibiri batumva n'urusasu na rumwe bakora imirimo yabo amasaha 24 ku yandi uhinga arahinga worora korora ucuruza agacuruza agacyura ibye buri wese acyura ikivice cy'umucyo yakoreye rero buze neza amashuri arakora ubu bari mu mafungo igihe cy'amafungo rero twakoresheje irushanwa ry'umupira ryahuje amakipe 40 hakorwa imikino 46 bakinira ku mastade 8 ahantu hatandukanye 8 ibyo rero n'igikombe cyatwawe na ekipe y'ikiwanja yitwa Karisimbi ndakeka amashusho umwe arayabonye yarabagezeho niba mutarayabonye nayaboherereza ariko abaturage bose bo mu rutoki twe izo ekipe zaturutse mu duce twinshi za Masisi izo za Kanyabayonga za Bicumbi za Tongo Urubare Kiwanja Rucuru Bunagana Jomba hose ayo ekipe yaturutsemo urumva na ama ekipe 40 rero yahuje abaturage urubyiruko rwose yararuhuje barishima baranezerwa cyane ndakeka umunsi wa finale dutanga igikombe muri stade Mwami Ndezero Gabode ndakeka amashusho yarabagezeho Dr. Barinda iyo uvuze kuri ibyo bikorwa abaturage bashobora kuba bahugiramo umunsi ku wundi umuntu ashobora kwibaza ati mu buzima busanzwe ko umuturage ajya akenera serivisi za leta zijyanye ashobora kuba asaba urupapuro rw'inzira ashobora kuba hari ibyangombwa runaka yakaga leta cyangwa yasabaga inzego za leta iyo abaturage nk'abo mufite ntabwo barizwa mu maboko ya leta iyo bakeneye ibintu nk'ibyo babigenza bate mbo ubundi ibyo bari basanganywe uretse ko batiyandikishije muri ariya matora y'ubushize ariko ibyo bari basanganywe bya kera biracyakora kugeza ubu ngubu icyo dukora twebwe ubwo hari umutekano kuri bose ushaka kugenda aragenda ushaka kusaba serivisi muri administration irakora muzi ko twashyizeho administration twashyizeho ubuyobozi bw'ibanze ukuvuga hari ba nyumba 10 hagakurikiraho ba kapita hagakurikiraho abo bita ba chef de localité akaba chef de groupement akaba chef de collectivité bikagira no kuri administrateur de territoire ari rero ama cité abaturage benshi aho batuye hamwe abaho icyo twita cité icyo gihe bese twavuga ngo tugiye dutoya icyo gihe dukiraho ababayobora nabo bitwa ba chef de cité abanyeshuri bo birangira bite ko sinzi niba mfite ministeri yanyu y'uburezi ihariye birangira ibyabo bite bize bizahabwa agaciro ntambwe oya abanyeshuri mwarabibonye bakoze babwiye ko bari mu mafunga ubu ngubu ariko mbere yo kuyajyamo bakoze ibizame bya leta biva Kinshasa irabyohereza bikagera kuri Goma bikazi wacu rega ntabwo bikazi wacu abanyeshuri bagakora ibizamini byabo ibisubizo byabo tukabyohereza muri leta bakabikosorera iyo ngiyo rero ubuzima burakomeza ntabwo ibintu byahagaze twebwe icyo dukora cya mbere ni ukubakiza imiyoborere mibi cyane ziriya ngabo zibahohotera ubu nta muturage ugitunga telefone muri goma barakwica kubera telefone gusa urapfa iyo bakubwiye batizane ugashidikanya gato ubwo ruba rwakugezemo
Yego Scovia, turakumva. Yego. Reka wenda wenda kubijyanye n'imibereho nuko ishusho imeze. Katugaruke kubijyanye n'imirwano n'intambara zanyu. Mu minsi mike mwavugaga ko bavugaga ko mwafashe ishasha ni bo ibyo byose nuko mbabwira biba ari ukwirwanaho ishasha yarindiriye interahamwe ya FDLR FDLR nizo zari zibereyeyo zihotera abaturage zibica zibambura ibyabo umuturage ushaka kujya mu murima we zikamurihisha amahoro akariha amahoro mbere yo kujya kandagira mu murima we yagenda agahinga n'ubundi no gusarura bakagomba kugabana nawe ibyo asaruye rero abaturage bari babangamiwe cyane hariya za muri Binza ariyo za Nyamirima za Ishashi izo ngizo za Giseguro hose rero byabaye ngombwa kutujya kubatabara niko kazi kakozwe mu cyumweru gishize. Ah ni mbibi n'Ubugande nanone murasa nkaho mwongiye kwegama ku mupaka w'Ubugande n'inshuro mubana mute n'Ubugande kuri icyo gice gishya mwafashe noneho bo twebwe ubundi iyo tugize imana tukabona tugeze ku mupaka w'igihugu gitekanye tuba tugize imana yuko tuba tuzi ko nta mwanzi waduturuka inyuma avuye muri icyo gihugu ubwo rero tubanye nabo neza twe turi kugarura umutekano mu ruhande rwacu mu gihugu cyacu ubwo nabo bagacunga iwabo uretse ko tuzi ko ari abantu benshi bahungiyeyo ndetse banafite n'intwaro twashoboye kumenya n'uko bazibambuye bakaba bazibitse ubu ngubu ubwo rero ntabwo uwo mwanzi wahungiye iwabo ashobora kudutera aduturutse inyuma ubwo ibintu ni amahoro agiye uwo mwise umwanzi ndakeka ko uwitwa umwanzi agomba kuba ari ni umurwanyi nyine hari abahungiye iyo bitwaje intwaro nyine FDLR na ya ubwo nyine bahunze ntabwo twamenye bari bo ubwo igihe bigituranye n'icyo cya abo ba byadufasha kubamenya ubwo ndimo ndibaza abaturage bari basanzwe wenda nubwo batangaga amahoro bitwe yitwaje intwaro harimo na FDLR ubucuruzi hagati yanyu kuri icyo gice cya Ishasha no ku gice cy'Abagande hakurya abaturage barakomeza ubucuruzi cyangwa iyo mwafashe mwe murafunga bo ni igihe cyo kugarura umutekano kubanza kugarura umutekano ubwo imipaka ifunze yuko twebwe ntabwo dukorana ubundi n'ibihugu yuko na nuwabonagana ndetse uracyafunze ubwo mbese abaturage bahunga bo n'abahunguka twari tureka abaturage bagatambuka nibyabo turabareka bagatambuka bagatahuka yuko ntabwo dushaka ko kongera impunzi ku zindi muzi dufite abantu bamaze imyaka irenga 30 hanze y'igihugu rero turifuza ko nabo bagaruka ahubwo batangira bakagaruka rero kuri icyo na bariya ba impunzi nshyashya turifuza ko zataha vuba zitaragira kure kuri icyo ngicyo ataraharenga halo muri kuri yego ndako cyane utararengaho ubwo uvuze kuri izo mpunzi zimaze imyaka igera no kuri 30 murazihamagarira gutaha aho mwagarira umutekano cyane turazihamagarira gutaha turabihamagarira gutaha ariko hano turi nk'uko nababwiye tumaze imyaka ibiri n'irenga nta rusasu na rumwe ruvuga nta n'umuntu uhohoterwa murazizeza ko ako gahenge k'iyo ntambara umutekano urambye nta gahenge murabisobanura gute kugira ngo utashye avuga ati ndabizi bya hariya bihora ari hasi hejuru oya turabizeza kabisa ko turimo dushimangira umutekano kandi akazaba ari umutekano kuri muntu wese kuri buri mukongomani wese ndetse n'undi wese ushake kugana kino gihugu ngo agikoreremo ntabwo uburyo bwanyu bushobora kwegeraho ibyo bihugu bicumbikiye izo mpunzi ngo mukorane mukore n'ikimenyetso mpuzamahanga cy'uburyo mutahura impunzi uzi ko twebwe nyine ntabwo nakubwiye ntabwo dukorana n'ibihugu ubu dukorana n'imiryango nka za Seyisere
la HCR abo turavugana tuzagerageza tuvugane nabo turebe ko izo mpunzi za kera zishobora nazo gutahuka yuko zo nubundi ni HCR zicunga aho zibaye muri ibyo bihugu. Ikindi wenda twibaza kuri icyo impunzi mwavugaga. Yego ndakumva. Amasezerano y'u Rwanda aheruka Kongo n'u Rwanda bashyizeho umukono bari kumwe n'umuhuza nyakubahwa Perezida Lorenzo yavugaga ko hagomba guhagarara imirwano ku mpande zirwana. Mpande zirwana ntekereza ko namwe murimo. Iki mwasabwaga agahenge k'Abanyamerika mwaragatanze mwanze guhagarika imirwano ku masezerano y'u Rwanda. Ibi byo mubisobanura muti ko mubagahenge katanzwe na Amerika ntimwubahe byavuzwe n'abakuru b'akarere kaba ariko mbyivuze haba umuyobozi w'igihugu mu Rwanda yaba uwo muturanye hagamijwe ko horo cyane ku Rwanda. Impamvu ushobora kwisanga muri iki kibazo ari uko mwo mu Rwanda harimo na FDLR ikomoka mu Rwanda. Yego twebwe turavuga tuti ibihugu kuganira ni ibintu byiza, ubundi ibihugu byakabaye biganira bibana neza ku mahoro bihahirana abaturage babo batera imbere, ndetse kenshi abatuye ku mipaka yuko ni imipaka niyazanywe n'abazungu. Ubu abaturage bamwe baba bari ku mpande zombi z'imipaka, rero ibihugu kuvugana ni ikintu cyiza. Twebwe icyo tuvuga kuri ziriya nama za Rwanda turavuga ko uko ubwo tutari duhari ibintu ntago byakaba otomatiki, ibyemezo bifatiyemo ntago biba otomatiki ko twe twabishyira mu bikorwa, ariko turabisuzuma tukareba iyo bifitiye abaturage bacu akamaro turabikora. Twigeze no kubikora mu mwaka ushize igihe nyine habaho ako gahenge bongera kudusaba ako gahenge, ndetse bakanadusaba no gusubira inyuma. Icyo gihe twasubiye inyuma tutanga umwanya wo kugira ngo hajyemo ingabo za East African Regional Force tuzi hagati, ariko hagomba kubaho ibiganiro imbona nkubone hagati yacu na leta ya Congo. Twakoze ibyo twasabwe gukora rero, ariko leta yo ntabwo yigeze ibikora, nibwo imirwano yongeye kubura bikaba bigeze na magingo aya. Ibiganiro mutagiyemo murasa nk'umugore ko mutazabyubahiriza, ariko ejo mwari mwagiye gukorera i Kampala na Congo bizaho. Congo yavuze ko ntabyabaye, nubwo nabonye ibiro by'umukuru w'igihugu ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni abivuga ko byakiriye ibyo biganiro. Ubundi ni iki cyatumye Congo idashaka kwemera ibiro byabaye kandi muri muganira? Congo iracyatsimbaraye kuri uwo musimamo wabo bavuze ko badashaka kuganira natwe. Turategereje, twe turacyabisaba, ibiganiro nibiba tuzabijyamo, ariko nibitaba kugeza ubu nta biganiro bihari, nta byabaye. Mbyumvise neza. Ubwo mwajyaga i Bugande, nta biganiro kumvikana byaranze? Nta biganiro byabaye. Nta byabaye. Nibibanza nzabikubwira. Sikumvira ibiganiro nibibanza nzabikumenyesha, nzabikubwira. Kugeza ubu nta biganiro. Ikambara nta biganiro byabaye. Nta biganiro. Ntabwo muri kubyumva neza se. Basubirire mo cyane. Yego ngo nta biganiro. Niba mwumvise neza urahakana ko nta ntuza yabaye i Bugande. Nta biganiro byabaye. Birahagije. None niba warakurikiye amakuru uwo bitanye. Tugaruke mu yi. Alo? Turakumva. Aravuga ko nta biganiro byaye, reka. Yego turakumva. Nta biganiro. Tugaruke. Wiwi. None reka tuzamuke twi. Izo nzira murimo murerekeza mu bice birimo Tembo ukurikije aho mugeze. Noneho abantu twaribaje twe ruguru yo hariyo ingabo za Uganda zifatanyije n'ingabo za Congo mu kwirukana umutwe wa Uganda ADF niba nibehe. ADF naru. ADF ni ko witwarya. Yego. ADF. Ndimo ndibaza
emuturuwa nk'ingabo guhura nu ruguriyo ni murimo mugezeyo hari yabagande bivanze na FRDC icyo kintu mujya mugitekereza mukibaza uko muzabana nabo bo hariyo operation trois operation suja ihuriyemo ingabo za leta ya Congo n'ingabo za Uganda UPDF bamaze igihe koko bagerageza guhangana na ADF ariko icyo bagezeho ntabwo kigaragara cyane yuko n'ubu muri kubona za raporo amaradiyo asakuza mu gihe cy'ibyumweru bibiri gusa hapfuye abaturage barenga 500 umva rero umusaruro uhari nawo ntabwo ugaragara ariko cyane cyane kubera uruhande rwa Congo ntawamenya abo ba ADF ni ba igihe kimwe usanga yari ingabo za Congo zihinduye ADF usanga mbese ntawamenya iyo mikoranire ariko icyo abaturage bacu bazasaba nicyo kizakorwa ntabwo njye nakubwira kuri aya masaha ko twebwe twajya guhangana n'ingabo z'ibihugu bibiri byifikize hamwe ariko icyo abaturage bazasaba yuko bari kwicwa ibyo ni ukuri barimo baricwa icyo bazasaba nicyo kizakorwa reka dusoreze kuri icyo kugira ngo tukure gusubire mu kazi kawe mwebwe na Sadeke mubanye mute noneho muracyarwana Deke yarahagaze mu kurwana bimeze bite twe na Sadeke nyine Sadeke kuri ku ruhande rwa leta ubwo nikomeza kugendera ku ruhande rwa leta bagiye mu gahenge twakajyamo batakagiyemo nyine ubwo nuko twe tuzakomeza twirwaneho turwane no ku baturage bacu ariko nk'uko wabonye bo ari abaturage bahoze bavuga bati ibi bikoresho tubona ko ari bya Sadeke ntabwo turi kumwe ibikoresho bimwe na bimwe iyo bari kumwe na leta ibikoresho bayitije rero akenshi bikisanga mu maboko yacu nk'uko bisanzwe nyine muzi neza ko leta ariyo supplier yacu kubikoresho leta niyo supplier kubikoresho reka nibaze kumfungwa mwari mufite z'intambara iza n'ibindi bihugu bitandukanye bivugwa abona bonye ni abarundi ariko bivugwa ko mushobora kuba mufite nabo mu bindi bihugu uzaniya Malawi South Africa nibazaga hari ibiganiro byaba bihari ku buryo abarundi baba barimo gusaba abasirikare babo cyangwa muracyabafunze gusa bisanzwe bo ndakeka mwarabonye n'amashusho yabo n'amafoto yabo oya no kuganira nabo mwaraganiriye nabo numva ku ikubitiro igihugu cyabo cyarabahakanye kikabita n'abari ba red tabara n'abari baki ariko ni abarundi mwarababonye mwavuganye nabo ndetse hari n'abandi bahari ariko ubwo igihe nikigera nabo muzabasura turagushimiye Dr. Barinda murakoze cyane urwa Gasabo ngaho murakoze cyane umunsi mwiza ngaya nguko nta biganiro byabaye kuki Barinda mu mucokoza ntiyabahaye ukuri ariko hari akantu mpushijeho gato ibyabaye babyita nta biganiro byabaye nyine nta cyabaye nta gihari neza urubana igihari reka nongere nakire Scorpio yego Scorpio urubana ikoranagaho kugira ngo ndebe ko nabona interinete sinzi niba abantu babashaka kutwumva niba twumvisha cyenda gatanu ikintu cya mbere wumvishe ndagitera dukoze arabanza hunga ikintu cyitwa ibiganiro nta biganiro byabaye nanjye kumubaza nti icyabaye mu kiti iki niba atari ibiganiro siko nta cyabaye oya ubundi umuntu yarimo kuvuga ngo nta biganiro byabaye ukamaze uti se hariyo nde nande nta biganiro byabaye byagenda bite nta biganiro byabaye ubwo biraba byita gufata feri ufatishije amano umuntu wafatishije feri mbese ni nk'igari yo wabanditse ntabwo umuntu avamo niko Dr. Barinda umuvugizi w'umuventura wungirije mu bya politiki abivuga ko nta biganiro byabaye icyabaye cyo ibiganiro byo nta byabaye ko nta myanzuro ariko guhura kwarabaye ya gusa
nyuma yuko bipfubye wena niba byarana pfubye byaba byarabaye cyangwa niba ari cyabaye uraye buri ruhame rwasohotse uvuga ko nyiri ubwo nta biganiro bibaye nyine ubiganiro nta byabaye ashobora no guhura ntabi biganiro ese mwahura ntimuganire biragoye bakubwiye ko nta biganiro byakoze iki byaba nta byabaye nge rero nemera ibintu biri officiel nta biganiro ubwo byabaye nta bihari ikibazo nibaza kubwira bene wabo ko bashobora gutaha abakomoka za Bunagana n'ahandi habonetse umutekano ariko ubwishingizi bw'uyu mutekano nibwo umuntu yibaza ngo burangana iki kubera ko nubwo General Makenga yambwiye ko 2013 atatsindwa ahubwo yasubiye inyuma aba baturage baramutse baje bamara gutaha agasubira inyuma uyu munsi dufite ba basore bagendaga bajyane mu envelope ku ambasade n'andi nyine ndimo ndabaza uyu mutekano barinda babwira koko nibyo Bunagana za Rutshuro imyaka igiye kuba ingahe nta muntu wongeye kumva amasasu biryamiye bari mu buzima busanzwe nyine bahinga bapagasa nk'abandi twese ku isi ariko icyizere cy'ukuntu bari bufata icyemezo cyo kuza gutura ahantu hashobora kuba impamvu ituma Makenga subira inyuma nk'uko byaba 2019 icyo ubundi cyo nicyo kiba giteye impungenge ariko yakubwiye ko 2013 atari 2024 twebwe nyine ubwo bwishingizi nibwo utapfa kubona usibye kuba bivugwa na generali ukamwizereramo niko bimeze nta kindi kintu waba ufite ntacyo ariko uhera nyine kuko yavuye n'ahageze ukizera ibyo akubwiye ukanamwizereramo ikindi nanone ni akantu k'ukuntu bazagera ruguru iriya ingabo zivanze ukuntu bazazirobanura akoresheje terimu ivuga ngo icyo abaturage bazasaba ubusabera si ugutabara se nibyo ubwo rero ibyo nibyo abantu bibaza ikindi koko igituma nabimaje ngo ubuzima bumeze bute kuba barahuje amakipe angana gutyo ngirango yararimo bivuga ngo njya amashotwara yabonye aturuka y'abantu bava hirya no hino bakaza gukina mu bice bitandukanye nibyo nahoze mvuga kare muri cya kiganiro imikino ni ikimenyetso cy'uko ahantu hashobora kuba hari ubuzima ubwo rero niba ari uko byifashe reka dutegereze turebe ariko ikigaragara mu bahunze abasirikare n'imbunda zabo ngo baganiye ubugande bwo gacwawe ati ko dufite ubuso buninira ko dufite haninira teritwari n'atari amakabya nkuru ngo bafite hari uturuganda ariko bishobora kuba amagambo yo ku muhanda ayo nayo ku muhanda ayo nayo ku muhanda byibura harenda kuhegera ni nka Katari wewe uretse gato muri muramvanga akarere kahe none se Rutshuro yonyine ingana gute akarere kamwe Rutshuro yonyine Rutshuro Rutshuro ni akarere ka ntuze ka Kayonza inshuro eshanu simbizi nta cyangwa ntibirangana nta oya kungana byo Samu we nta makuru ufite shadangongwe njyewe mfite ikarita nahaye Tewo Tewo ejo naguhaye ikarita utwo duce nitwo bafite ubwo uhita wongeraho ishasha n'utwo tundi wumva mbabwira ukuntu aferi imeze muze kudufatira ikarita y'igice bafite noneho tumenye harimo ubuso bungana iki ugiye kuvuga ko bungana bw'u Rwanda byo rwose waba wibeshye kuko ntabwo barabugeraho ntabwo bararugeraho ariko nyine nk'inyeshyamba y'abagasabyinyo irumva yaragize urumva ngo umugabo yari impumyi ahumutse amasogonda birabona isake arongera arahuma bukeye barabwira bati inzovu yateye ati reka ati yateye amaze abantu inaha ati rangana n'isake uko niyo yari yarabonye ivunjisha afite n'isake ivunjisha rero ryari rikaze cyane ubwo reka rero dutegereze andi makuru icyo nabonye ni uko iyo wafashe umujyi navuga ngo w'ibanze cyangwa w'ingenzi
nabo barabanza bakaruhuka ikigaragara utamugaya abayarushye. Ndi kuyireba. Barabahagaze mugo turategereza kuzamenya niba hari andi makuru ahari. Ubwigoma naho nkuko yabivugaga bari gutabaza imyigaragambyo ni yose ngo umutekano muke uri guterwa n'urusobe rw'ingabo zihari. Nibwo abaturage bigaragambiza barafata abagore ku ngufu. Ibyo bintu biba biba koko cyangwa ni kwa kundi iyo harimo imirwano ikinyoma kiba kiri hejuru. Ya imyigaragambyo ngira hari urumva ni iy'abaturage. Ese civile yashoyemo abaturage. Ese mu muvandimwe wacu uri rubavu ntacyo atubwira ntacyabaye. Numva atarabyuka ushobora gusanga. Arusaka ariko ishobora kuba imyigaragambyo ari mitoya ugereranyije n'iyo dusanzwe tuzi. Akajo micombere yavugaga ko imihanda bayifunze yo muri Goma muri karitsiye zimwe na zimwe zituwe cyane. Okay, ifungwa nande n'abaturage cyangwa leta? Oya abaturage. Nuko urubyiruko ubundi ni rwo rubirimo cyane kuko harimo urubuga ruti ibintu bikwiye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere gitokesha. Byukiye mu myigaragambyo rusaba leta gufata ingamba zo guhosha ubugizi bwa nabi bumaze igihe bwigaragaza muri uyu mujyi. Ubundi urumva Goma niyo haba ntacyabaye byanga bikunda hagomba kuba hari ikibazo. Iki kubera ko kuba inyeshyamba zibagose kuriya nubwo wenda barinda atabitubwiye ariko umupaka utandukanye ubutegetsi bwa Congo n'inyeshyamba uri ikibumba hari bariyeri abantu baje bapakiye imyaka izigoma bahagera bagapakura bagashyira imodoka zigikoma kuko zituruka muri ibyo bice by'imirwano ntabwo zazigoma babarya. Noneho na ba bandi bari mu bice bya Goma bagatinya kujya kurangura mu bice by'inyeshyamba kuko bagarutse batabana neza na leta rero bakoze bakavuga ngo bishyiriyeho kasitamu barahererekanya imizigo. Birumvikana iyo uzi nyine urabanza ukabahaho. Icya mbere gihari abaturage mu mujyi ubuzima igoma burahenze bukubye nk'inshuro eshanu mu buzima bigeze kubaho. Urumva niba umuntu ajya kugura umufuka w'amakara akawugura amadolari 70 amafaranga hafi twebwe 190 hano impamvu amakara yabuzuje ngo ni iki? Umwotsi w'amakara yabangiye ingata. Ni kuderesha. Urumva icyo ni kimwe. Icya kabiri ibyo kurya bituruka muri ibyo bice byeze bipakirwa n'umuntu umwe akaza kubihundi. Urwo ruhererekane ibyo nahoze avuga ngo ku isoko ibiciro birikora. Urwo ruhererekane imvune uri uvuga ati nagiye kwemera guhura n'umuntu uva muri zone y'inyeshyamba ni risque nafashe nanye ndagurisha muri risque. Ibiciro babikora rero kuba hari icyo kintu kimeze nago mu bwayo abaturage ubwabo baguma biremera kubura umutekano kubera ubwo buzima bumeze gutyo. Utabona n'umutekano muke biri hitwa Igoma nyine nka Katoyi, Majengo, Kasika bigaragambye baravuga bati harimo ibyaha byinshi by'urugomo rushingiye ku bujura, ubwicanyi, gufata abagore ku ngufu n'ibindi ngo bikorwa n'abantu barimo abitwaje intwaro n'abambaye imyenda ya gisirikare. Urumva ibyo ni ibivugwa abantu hashobora n'umuntu umusivile ashobora kwanura umwenda kubera ko azi ko ari mu gihe cy'intambara akiyambika gisirikare kugira ngo abone uko yiba. Umusirikare ashobora kwiba mu by'ukuri navuga ngo aka kariya gace kari mu bihe by'intambara. Mu ntambara rero haba kwiba no kwica n'ibyo byose bakora no guhunga. Ya ikindi ni uko muri zone y'izi nyeshyamba nta nkambi ikirimo. Nta nkambi ikirimo kuba nta nkambi isenya inyubako se nta nzu bigiraho ingaruka zikahagwa. Abaturage bitwara iminota ingahe se mu muturage yubakira inzu? Cyane ko hariyo nta matafari ari no mu mpeshyi. Amatafari n'ibiti baba bifite rwose ahubwo
aho ikibazo cyaba gihari ni ukumenya bari mu nkambi za leta nabo impamvu wakubaza impamvu badataha ni uko leta yababwiye ko bagiye bazagira ibibazo ni uko bariyo batababwira ko hari amahoro ubwo mba nibaza impamvu batataha wasanga barabahakingiye gomba sanga bababuza kugenda nyine babagize ingwate nka fari ingabo za Habyarimana zitsindwa igitekerezo cya mbere zari zifite cyatumaga mubona zijyana n'abaturage ntabwo ari uko bari bakunze bavuga bati ni bene wacu ko tubajyane oya yari strategy ya mbere yo kuvuga ngo aho dukambika nta waharasa turi kumwe n'abana n'abagore n'abasivili bakabagira nyine itike yo guhunga ko ntekereza ko iyo bahunga bonyine bakagenda gisirikare badatwaye abasivili n'uyu munsi FDLR iba yaracitse vuba kuko yari bugereyo nta bagore yajyanye nta bana ariko yagezeyo irabyara abo yajyanye barakura mu basivili itangira gukuramo abayiyoboka gutyo natari ubwo ariko dutegereje Kayine Rugaba i Kigali ati rukunde gumeho gumeho munonga rwose duhoreho zimbabeshye generali hari ukuntu ajya nkorera umunsi generali mushaka iki ndimo ndakunda ukuntu aravuga ngo ni mu rugo ha kabiri none se sibyo ikindi ngo umwanzi ukwangara akagwa inyuma y'ishyamba ubwo ni hehe ni inyuma ya hehe buriya ubu ni inyuma za kisanga n'inyine so hari amashyamba se tigiti nyine ha ye ruguriyo ruguriyo inyuma y'ishyamba nyine meze no gutakagiza igisirikare cyawo rwose numenya ari icy'imana ntabwo cyarenze icy'abantu oya mugabo w'ingabo ni mubi cyane ariko akivuga ko aje rero nibajije se araza na papa ze oya biragoye araza umwe arashaje kandi afite umuntu wohereza papa asigaye agira ngo uriya musore abanza amenye ibibera mu kibuga ariko n'ubundi yamwinjijemo neza amwohereza i Kigali mbwira ati genda boda bafungura akagufuri kariho kaveho ibintu bikomeza ako ni mwiza yego gusa dute ntabwo turabona sinzi niba mukomeze mucunge kuri ku biro by'abakuru b'ibihugu muri Afurika ndetse n'andi ku isi turebe niba harimo abarimo gutangaza ko bazaza iminsi itanu ni myinshi indahiro ya mugenzi wabo Paul Kagame iminsi itanu ni myinshi reka dutegereze wenda nko ku 8 ku 9 gutyo ubwo tuzabimenya neza yego ubwo wabimenya neza ku wa gatanu nanjye ndi hano rero kugira ngo tubabwire uko byifashe ubwo ni uko biri kose ntihazabura abatangira kuza ku wa gatandatu turi ubwo tuzakomeza kubagezaho uko byifashe haba ku wa gatandatu ku cyumweru ku muhango nyirizina ubwo ariko ngo abaturage bakuru mfite ngo bazinjira muri stade saa tatu ntibaze kuza na bya bintu byabo babwira saa tatu bakaza saa cyenda saa tatu za mu gitondo eee abantu babyutse woye ubu ndabizi bazavuga bati ariko ni gute tujya kumutora saa yine z'ijoro mukatubwira ngo kurahira tuze saa tatu ahubwo uwo bazashinga amarembo ntazaryama yaryama ate ko bazaba bari aho babyinira hanze ntabwo yabashora abo mu ntara bazarara i Kigali bararara baza ndakanyagwa ngaho reka rero ubwo naho mu kanya gatoya reka dushake amakuru mu biro by'abarimo gufata ibyemezo by'uko insengero zimwe na zimwe zifungwa tubaze bene tubone uburyo bwo kubaza bya bibazo ubundi duhe nk'urugero uru rusengero rwitwa rutya wasanze rudafite iki ntazazi nituba turazishayangana i Kigali arakubwira umurindankuba ntagaragara ikibazo ubwo ngubwo ibyo tuza kumubazaho ntacyo reka dutegereze ibyo samu wikwemeza ibitabaye
sana ngiye bino byita kuvugisha inyandiko kitavuze kandi babifumye umuntu yahabera guhamba byinshi yanda bayevuyemo sawari yo ubagurire muri expo mukanya eh abantu bagereyo yego reka natwe dusoreza hanga ubwo hari amakuru tunamenyeyeho tutari tuzi nta mishyikirano yabaye nta kindi nta biganiro byabaye agahenge ntibazakubahiriza babigarurira n'utundi duce sibyo muri make kandi barakomeje n'impunzi barazi barakomeza gusubiza inyuma babatera yego reka dusoreza hanga hana ari sabwe mutunyerehe nanjye nitwa Pierre Romeo imfura yawe nitwa Shadad Habimana twari kumwe na Theo ku buhanga bwa tekinike dushimira Scova twari kumwe wirirwe neza mu byo bintu bigaragara byacu.